tekereza neza ukiri muzima. Ese bireba ndaye nawe birakureba umva ye tega matwi byiteho nawe birakureba twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4. Wowe uteze amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro nongeye kugusuhuza. Ubuntu n'amahoro by'umwami wacu Yesu Kristo bibane nawe. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro nawe birakureba. Ndakurarikira kuba hafi nyakira amajwi yawe ngo tuganire. Uyu munsi turarebera hamwe icyizere mu muryango. Ikiganiro wagiteguriwe kandi urakigezwaho na Gata Ruhangara. Dusenge. Data wera, tugiye kuganira kwigirira icyizere. Ndagusaba ngo umwana wawe wese umurikiye kunyakira amajwi ye umubashishe kwigirira icyizere, ugifite ukimukomereze, uwagitakaje umubashishe kongera kukimwubakamo, bityo bituma abasha kubana n'abandi neza kuko wamuremye wifuza ko abaho anezerewe. Ngaho rero fasha umwana wawe ngo umuryango we umuhindukire ijuru rito ritegura ibyo tugiye kuzabamo vuba bidatinze. Byambaje mu izina ry'umwana wawe n'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Ubuzima buratugora ukatuvuna tukumva twihebye tukibaza ni Imana yacu ibi bireba ikatwihorera nyamara Imana irabireba izindi impamvu ituma bibaho hari umunsi tuzaruka aya marira akibagirana nyamara Imana bituma bibaho hari umunsi tuzaruka aya marira akibagirana mu biganiro byacu byatambutse twarebeye hamwe icyizere n'imibanire n'abandi. Dusanga ko kwigirira icyizere ari ingenzi kugira ngo umuntu abashe kugira imibanire n'abandi myiza. Umuntu utagirana amakimbirane n'abandi akenshi nuko aba yifitiye icyizere, bityo akabasha kubana neza n'abamuzengurutse. Icyizere rero kirubakwa kigakomera bitewe n'abo tubana nk'uko twabibonye. Niyo mpamvu twabonye ko imibanire n'abandi ifite akamaro gakomeye cyane mu kubaka ubumuntu bw'umuntu, aribyo nakwita personalite. Nk'uko twabonye ko icyizere cyubakwa umuntu akiri umwana, ndetse tubona yuko n'ishuri rigira icyo ryongeraho, ni ngombwa ko umuryango mugarukaho gato kugira ngo tubashe gusobanukirwa ko iyo umwe mu bashakanye cyangwa bombi batifitiye icyizere no kugira ngo babane neza bitoroha. Ubwo na rwa ruhare rwabo mu burere bw'abana bazavuka muri uwo muryango bukaba bwahura n'ikibazo na cya cyizere bagombaga kwiyubakamo bakiri bato nacyo kikabura. Hari impuguke yitwa John Bowlby yavuze ku gaciro k'amarangamutima mu kubaka icyizere mu muntu. Avuga ko ayo marangamutima afasha kubaka icyizere ashobora kugaragara mu mikurire y'umwana, mu mibanire ye n'umuryango we, mu mibanire ye n'abo bigana, mu mibanire ye n'abo bashakanye, mu mibanire ye n'abo bakorana n'ibindi. Uyu mugabo yerekana ko umwana yubaka icyizere gikomeye bitewe n'imibanire ye na nyina, cyane cyane amarangamutima aba ari hagati y'umwana na nyina. Aya marangamutima aba akomeye cyane bidatewe n'uko nyina ari we umwitaho, ari we umugaburira, ari we umukorera ibyo akeneye byose, ahubwo biterwa n'urukundo, kwitaho n'agaciro umubyeyi w'umugore aho umwana.
niyo mpamvu umwana utaragize amahirwe yo kubona umugaragariza urukundo umwitaho cyangwa umuha agaciro bituma mu mikurire ye agaragaza ibibazo bitandukanye byo mu mutwe ndetse agatakaza n'icyizere muri we. Ibigaragara cyane cyane ku bana babuze urwo rukundo cyangwa kwitabwaho mu myaka itanu ya mbere y'ubuzima bwabo. Mu yandi magambo, umubyeyi ashobora gutwita umwana akamubyara ariko kumurera ntamube hafi muri iyi myaka. Muziko twirirwa muri byinshi bitandukanye byo mu buzima bw'isi, ugasanga umwana turamuharira abakozi bo mu rugo badufasha kurera abana bacu. Nimba umuhariye umukozi, uzasanga wa mwana yubaka uburyo ari umukozi umwegaragariza rwa rukundo umuha agaciro umwitaho. Uzasanga hari ikintu gikomeye kiyubaka hagati y'umwana n'umukozi kuruta uko umwana cyubaka hagati na nyina. Abo bana rero batagize amahirwe yo kugaragarizwa agaciro, batagize amahirwe yo kugaragarizwa urukundo muri iyo myaka itanu ya mbere, usanga bagira ibibazo by'uburwayi bwo mu mutwe. Niyo mpamvu nshaka ko tuvuga tuganira ku kubaka icyizere mu bashakanye kugira ngo babashe kurera abana babo uko bikwiye, babarinda ingaruka zitandukanye z'ibibazo byo mu mutwe. Kwigirira icyizere hagati y'abashakanye. Reka dutangire ku rugero rw'umuryango umwe, umugabo ngiye kwita Francisco n'umugore we ngiye kwita Cecilia. Bari bamaranye imyaka icumi babana, noneho batangira kugira ibibazo. Nubwo ubuzima bwagaragaraga ko ari bwiza rwose, bakundanye bigaragarira buri wese, mu minsi yabo bagitangira kubana byaje kugeraho bihinduka ibintu bihoraho bitarimo impinduka birambiranye. Aho Francisco yahaga umwanya munini akazi yakoraga kugira ngo abone uko atunga urugo, kuko yakamaragaho igihe kirekire, ndetse akaba yifuza ko azamurwa mu ntera. Ariko kugira ngo azamurwe mu ntera bisaba ko yagombaga kwitanga kandi agakora bikomeye. Ibyo byatumaga akomeza gutunga umuryango we uko bikwiye, kuko uko yari kuzamurwa mu ntera niko abona umushahara mwinshi, niko bituma abasha kubona uburyo bwinshi bwo kuba yatunga umuryango, bigatuma rero umwanya we munini awuharira akazi. Na Cecilia yabaga ari mu rugo yita ku bana, ndetse akora n'utundi turimo twose two kwita ku rugo ngo rugende neza. Byarabahiriye maze umutungo wabo uriyongera, ndetse bagira n'iterambere ry'urugo rigaragara. Ariko umugore we Cecilia yahoraga yinubira uburyo umugabo we atakibaha umwanya ugaragara, maze igihe cye cyose akakimarira mu kazi, akibagirwa ko nabo bamukeneye. Ngo kera bakimenyana, akimurambagiza yamubwira utugambo twiza tw'urukundo kandi akamwitaho amuha umwanya ukomeye kandi uhagije mu buzima bwe. Ndetse ngo ibyo byarakomeje kugeza mu myaka nk'itatu cyangwa ine bamaze kubana. Ariko ibyo tugambo tw'urukundo byagiye biyoyuka kugera ubwo rwose ubu mu myaka iri kuri cyo bitari bikirangwa mu muryango wabo, ndetse n'umugabo we akaba yarabaye imboneka rimwe mu rugo rwe. Cecilia rero yumva ababaye, kuko yarazi ko urukundo rwabo rutazagajuka, ko ruzakomeza kumera gutyo paka iwabo hagahora hari ahantu h'ibyishimo buri wese anezererwa. Ariko umugabo we Francisco siko yabibonaga, we yumvaga ko agomba gukora atikoresheje kugira ngo ashake iterambere ry'urugo kandi agire icyo agezaho umuryango we, bagire icyo bageraho. Akumva ko umugore nabona ibyo atungisha abana, bakabona ibyo kwambara, ndetse abana bakabasha kwiga bitagoranye, bakabasha kuvuza abana babo nabo kwivuza igihe barwaye, akumva ko bizanezeza umugore we, kuko afite umugabo wita ku nshingano z'urugo kandi w'umukozi kandi ukorera urugo, bityo bigatuma umugore ahora anezerewe kuko yari kumva ko afite umugabo uzi gushakisha, hanyuma bikamutera no kurangiza inshingano ngombwa ku bashakanye uko bikwiye. Kuri Cecilia rero ikibazo siko yakibonaga, ahubwo yumvaga atubashywe mu muryango ahari kuko akora akazi katinjiza umushahara, akibaza ko umugabo amufata nk'utagira ubwenge bwatekerereza iterambere ry'urugo, ahubwo akiyumvamo ko yabaye umucakara wo mu rugo. Ubwo umugore Cecilia atangira kwitera agaciro no kumva ntacyo amaze mu muryango. Hari umuturanyi wabo wari n'inshuti y'umuryango aza kubwira umugabo ko agomba kuzaganira n'umugore we akamenya ikibazo afite, kuko abona atakishimye nka kera kandi ko iminsi igenda ishira abona agenda arushaho kutanezerwa kandi urugo rwabo ntacyo rubuze
mu bigaragarira amaso. Francisco atangira kujya tahakare akabona imvune umugore we agira zo kwita ku rugo, atangira kujya mushimira ubwitange akorana imirimo yo mu rugo n'ukuntu avunika, ndetse rimwe na rimwe akamufasha akamutahanira agafanta agatobese n'ubundi akazana akana kariko kose. Yaba kitse imirimo ati mugore mwiza icara uruhuke umwe cyangwa urya ako nakuzaniye. Kumwisho w'ukwezi cyangwa ukwezi gushize umugabo yahembwe akamushakira impano idahenze cyane ya makeya, byatumye rero ibyo ngibyo Cecilia ahinduka yongera kugarura ibitwenge mu maso kandi abasha no kujya atekereza ku mishinga yabateza imbere. Akagira inama umugabo we kugeza ubwo umugore yongeye kuba nk'uko yari ameze, ndetse n'uko yifuzaga ko urugo rwe rwamera bitangira kuza yigarurira icyizere. Igihe cyose umugore yashimiraga umugabo we ko amwitaho nuko yita ku rugo, ndetse atangira noneho no kubona ndetse no guha agaciro ibyo umugabo akora, kuko nawe ni ukuvuga umugabo nawe yatangiye kujya umugore umwanya, bityo bituma bombi yaba umugabo yaba umugore bumva banezerewe kandi buri wese yifitiye icyizere. Iyo buri wese yifitiye icyizere rero bituma kwizerana hagati yanyu byiyongera, bityo urugo rwanyu rukababera ahantu h'umunezero. Kwiburira icyizere mu muryango bishobora kuba imwe mu mpamvu zikomeye z'amakimbirane ajya aboneka mu muryango, ariko iyo buri wese yiyizeye ni imwe mu mpamvu zishobora gutuma mu muryango hagaragara urukundo, umunezero, ndetse hakabera abahaba bose ijuru rito. Iyo buri wese yiyizeye kandi bituma no kuganira cyangwa gusabana, ndavuga communication, bigenda neza, buri wese akabasha kumva umufasha we ndetse nawe akumvwa, bityo bigatuma ibibazo byose bishobora kuvukamo mubasha kubikemura uko bikwiye. Iyo wifitiye icyizere rero bituma kubona ibintu bihinduka, ibyo wabonaga byose ko nta kigenda hagati yawe n'umufasha wawe birahinduka, ibyo akoze byose ukabona ko ari ibikwiye kandi bifite impamvu nziza. Ariko iyo utiyizeye uri teka ubushaka impamvu n'ubusobanuro, kandi ugasanga impamvu wiha ziba atari nziza kandi akenshi ziba zidafite n'ishingiro. Iyo umwe mu bashakanye atiyizeye abaho mu kintu kimeze nk'ubwoba, akumva ko ntacyo yakora kizima, akumva ko nta bitekerezo bizima yatanga, bityo akitekerezaho akigunga. Ibyo rero bikarakaza uwo babana kuko abona ntacyo mugenzi we amaze, kuko nta nyunganizi n'imwe azana mu muryango wabo. Iyo witakarije icyizere rero hari ubwo bigera ku rwego wumva ko kubaho ntacyo bikimaze kuko ntacyo ugifite utanga, ubwo nibwo ushobora no kugira ibitekerezo byo kuba utakomeza ubuzima bwawe, ariho havaho no kuba watekereza kuburangiza wiyahura. Kwigirira icyizere bitandukana bitewe n'igitsina. Uko umugabo yigirira icyizere bitandukanye n'uko umugore yigirira icyizere. Umugabo yigaragaza mu kwitangira akazi, mu mubano agirana n'abo bakorana, yaba abayobozi be cyangwa abayobora, mu bwenge cyangwa ubushobozi afite, ndetse no kuba ari umuntu wubatse ushobora kwitungira umuryango. Mu gihe icyizere ku bagore kigaragarira mu kwita ku muryango, ndavuga mu mirimo yo mu rugo, mu mubano we n'abo bakorana, ku bakora akazi hanze y'umuryango, mu mibanire n'inshuti ze, mu mugabo we, ndetse no mu buryo agaragarira abandi. Ndavuga ahangaha uko ateye cyangwa ibyo nakwita mu rurimi rw'amahanga physical attractiveness. Ubushakashatsi bwinshi bwerekana ko umuryango ubanye neza hari umunezero ari aho umugabo yita ku mugore no ku marangamutima ye, ndetse n'umugore akita ku mugabo no ku marangamutima ye. Iyo bimeze gutyo muri uwo muryango usanga abawugize, ndavuga umugore n'umugabo, buri wese afite icyizere muri we yiyizeye, bityo bigatuma babasha no kwizerana,
bakabasha kubaka ikizere mu bana babo mu muryango wabo bagahinduka ijuru rito kuko iyo bimeze gutyo intonganya amahane kutumvikana ntibiharangwa ahubwo ikibazo cyose kivutse buri wese agishyira ahagaragara ntacyo yikanga kuko azi ko mugenzi we aza kumwumva no kumwunganira kandi akamufasha akamuha mwanya ndetse akanamufasha kugishakira igisubizo kigahita gikemuka kubera agaciro ikizere mu bagize umuryango gafite ni byiza ko ukurikiza inama zikurikira kugira ngo umuryango wawe ukubere ijuru rito harimo ikizere ereka mugenzi wawe ko umwitayeho iyo mu bagize umuryango buri wese yeretse mugenzi we ko amwitayeho bituma urugo rwabo ruba rwiza kandi ruhabwa agaciro mu muryango no kuvuga kwita kuri mugenzi wawe bituma mwigirira ikizere n'agaciro kakaba kandi hari agaciro mu muryango ni ipfundo ryo kugira imibanire myiza hagati y'abashakanye kuwakoresha uburyo butandukanye bwo kwereka uwo mubana kumwitayeho mu magambo meza umubwira mu byo umukorera ibyo bituma yumva hawe agaciro kandi yitaweho bityo akiyubakamo ikizere nawe akakubakamo ikizere iyo mwizeranye rero twabonye ko ari imwe mu ntwaro zituma umuryango wanyu ubabera ijuru rito ibintu ubona ko ari bibi utabyishimiye bihindure ku buryo bwubaka ubihindura udashinja mugenzi wawe cyangwa utamucira urubanza ibi bikunda kugaragara kubamaranye igihe ugasanga hari imyifatire imwe yabaye akarande ku buryo umuntu abona ko itanahinduka ibi bituma rero umuntu yumva ko atabyishimiye kandi ko bitanahinduka kubana n'ibintu utishimiye rero ntibyoroha ariko iyo uhinduye imyifatire yawe kuri bya bindi ubona ko bitagenda cyako atari byiza bituma ubibona nk'ibisanzwe ntibiguhangayikishe ni ukuvuga mu yandi magambo ikintu gihinduka ikibazo bitewe n'uko wagifashe iyo ugifashe nk'ikibazo kiba ikibazo ariko iyo ugifashe nk'igisanzwe kiba igisanzwe kanguha urugero kugira ngo ubashe kubyumva niba utekereza ko umufasha wawe acecetse cyane kandi atakwitayeho bifata nk'aho ari uburyo bwe bwo kugusuzugura cyangwa kutaguha agaciro ahubwo bifate ko ari uburyo bwo gutekereza ko wenda afite ikintu arimo gutekerezaho cyabonye arimo no kushakisha iby'iterambere ry'urugo ko bidafite aho bihuriye nawe ni ukuvuga kwa guceceka k'umugabo cyangwa guceceka k'umugore bifate ko ari ku giti cye udafite ibyo ahugiyemo ariko ko nta sano bifitanye nawe niba umufasha wawe ataguha amafaranga ngo ubashe kugura ibyo wifuza byose wimufata nk'umunyabugugu ahubwo mufate nk'uri guteganyiriza umuryango ngo ejo hazaza hazabe heza kuko hari umuntu uvuga ngo ndashaka iki ndashaka iki ndashaka iki undi umugabo ntatanga amafaranga yo kugura icyumba icyo cyane cyane ku bagore umugore kugira ngo yumve ko umugabo ntabwo atanze amafaranga kubera ko wenda hari ibindi byihutirwa cyangwa ibindi byangombwa kuko wenda kugura imyenda bidakenewe cyangwa bitihutirwa cyangwa ugifite ibyo wambara byategereza n'ejo ahubwo akavuga uti umugabo agira ubugugu aranyima amafaranga kubera iki cyangwa ntayatanga oya ahubwo bitekereza ko hari uburyo bwo kugira ngo mubike kubera ko hari ikindi kintu mubitegereje kuzakoresha ayo mafaranga ibyo ubihaye ubusobanuro bufatika bituma bitakugiraho ingaruka ndetse bigatuma n'imibanire yawe na mugenzi wawe itagira ikibazo ikira niba umufasha wawe avuga cyane mufate nk'aho ari uburyo bwe bwo kugaragaza amarangamutima no gusohora ibimurimo byose wimufata nk'ugira amagambo menshi kuko uzasanga niba atangiye kuvuga ari uwuvuga cyane umugabo nk'aho kuvuga kumva ko yonda yuko uteye ari uburyo kugira ngo usohore ibikurimo ubuzima bukomeze wakatavuga ataha watangira kuvuga ati uratangiye amagambo yawe ntajya arangira ugira menshi icyo gihe bizatuma umugore yumva ko atonetswe ahubwo yumve ko kuba avuga bitubayikiye kuba impamvu icyo gihe bituma rero cya kizere yari ifite yenda kitakara no kukikugirira bikaba ikindi kibazo niba umufasha wawe akora ibintu gahoro agenda yitonze akora gahoro gahoro wimufata nk'umunebwe cyangwa udashoboye ahubwo bifate nk'aho agira ngo atunganye ibyo akora agira umurimo unoze agaragaza tuvuga urugero nimba mufatikanye wenda tuzi ko hari imirimo myinshi ikorwa n'abagabo indi mirimo ikorwa n'abagore umugabo wenda yemeye kugufasha kugukoropera inzu cyangwa se yemeye kugufasha umurimo runaka ariko kuko
ari umurimo ashaka gukora yitonze akagenda gahoro gahora gukora yitonze gahoro kugira ngo aze kugira umurimo unoze, ariko umugore yabona ko nagenda abikora gahoro gahoro kandi wabaye wenda amenyere kubikora vuba vuba, nimba ariyo pasi arimo gutera wamenyere kuyitera vuba vuba, ariko umugabo akayitera gahoro gahoro bikaba yafata umwanya runaka. Umugore kugira ngo abone ko umugabo ari ikintu agiye gukora kizima kandi kiza gusubiramo umusaruro ugaragara, ahubwo akabifata ko ari ubunebwe kutabimenya kutabyitaho. Icyo gihe umuntu yumvise ko umushinja ko ntabyo ashoboye, bituma nawe agira amakenga cyangwa akagira uburyo yitwara bwo kugira ngo yirwaneho bwo kudakomeza gukora bya bindi. Niba umufasha wawe akora cyane, wimufata nk'uwicisha akazi cyangwa nk'uwa utakikwibuka cyangwa wakwibagiwe, ahubwo umufate nk'umunyamwete wita ku nshingano ze n'ibindi n'ibindi. Ariko ni byiza ko nimba ubonye ikintu ugomba kukiganira nawe, nimba kikubangamiye ukabanza ukamenya impamvu yacyo, wamenya ko ntawe uhuriranye n'iyo myitwarire ya mugenzi wawe, bigatuma utagira icyo umushinja ndetse bikaguha amahoro nawe bikamuha amahoro n'ibindi n'ibindi. Ntukemerere ko itangazamakuru rikugiraho ingaruka, kuko uzasanga filime zimwe na zimwe, amakuru se cyangwa televiziyo zerekana ko abantu badashobora kubana akaramata, ko iyo umuntu mutumvikanye umuti atari ugukomeza kumwihambiraho ahubwo ari ugutandukana nawe. Bakerekana se amafilime avuga ko urukundo rutabaho, ko kugira ngo umuntu abane n'undi agomba kugira bimwe akora nko gukoresha ibyo benshi bazi byitwa inzaratsi n'ibindi n'ibindi. Ibyo tubona mu itangazamakuru rero ntaho bihuriye n'ukuri, kuko akenshi babikoresha kugira ngo bacuruze ibihangano byabo ariko bidafite aho bihuriye n'ukuri. Umuntu rero nawe agashaka kwigereranya n'ibyo yabonye byose, kandi ibyo biba ari ibyakinwe nyine bitarimo ukuri, bikaba byamuca intege bikamutesha icyizere ko abona batameze cyangwa atabayeho nk'uko muri za itangazamakuru muri za filime se babyerekanye. Nimba umugabo avuga, umugore nawe agashaka kuvuga, muri iyo filime berekanye ko umugabo aravuga, umugore akamusubiza, umugabo agashyireje umugore akazamuka nawe hejuru, ubwo ngubwo ati ni uburenganzira bwawe, ni iki nakubwira nabi nawe umusubize nabi ntagusuzugure. Ibyo bigatuma umugore nimba yabibonye ko ariko byagenze muri iyo filime agashaka kuza kubishyira no mu buzima busanzwe, umugabo yagira icyo avuga, umugore nawe akabateye hejuru akamusubiza kwa gucisha make, kwa guceceka, kwa kwihangana, byose bikabura. Rero ntimukemere ko itangazamakuru ndavuga za filimi cyangwa za televiziyo ribagiraho ingaruka ku mibanire yanyu. Ugomba kumenya ko kandi ntawe ushobora byose, kandi ko tutari abamarayika cyangwa batagatifu, turi abantu. Niyo mpamvu ugomba guhora wiga kandi uharanira kurushaho gukora ibyiza, ntugasabe byinshi umufasha wawe cyangwa ngo nawe ugerageze gushaka kwikuramo byinshi, akenshi ni bitanashoboka. Ahubwo iga gufashanya nawe, buri wese atere mugenzi w'imbaraga afite intege nke, kandi mugire igihe cyo kuganira kugira ngo ubashe kumenya aho mugenzi wawe akeneye ubufasha bwawe, ngo mugenzi wawe abashe kwigirira icyizere no kukikugirira, bityo abonereho no kukigirira abandi. Mujye mufata igihe, ndavuga wowe n'umufasha wawe, muba mwenyine, mufate igihe cyo gusabana no kuganira. Igihe kitarimo kirogoya, igihe kitarimo televiziyo, igihe kitarimo computer cyangwa za mudasobwa, igihe kitarimo telefoni, igihe kitarimo internet cyangwa igihe kitanarimo abana. Ni ukuvuga ngo kibe igihe cyo kwisuzuma, aho buri wese areba uko ahagaze mu rukundo na mugenzi we, ndetse buri wese abwira undi byinshi byiza amubonaho n'ibyo akeneye kongeramo imbaraga kugira ngo umubano wabo ukomeze kubabera umunezero. Ibi bituma mugira igihe cyo kuvugurura amasezerano yanyu, maze buri wese akongera kumva ashubijwemo imbaraga abaye mushya, maze umuryango ukababera ijuru ritokoko. Sinarangiza ntabibukije ko kugira ngo ibi byose twavuze haruguru bigende neza kandi bishoboke, mukeneye kugira Imana nyambere. Nk'uko natangiye mbivuga mu biganiro byacu byatambutse, ndetse ne nuko Imana yemeye kurema umuryango, Imana niyo iduha impano zitandukanye, kandi niyo yemera ko urugo rubaho, kandi niyitanga ubushobozi bwo kubasha kubana mu mahoro. Bisaba rero ko umugabo agira gusabana n'Imana, umugore akagira gusabana kwe n'Imana, maze buri bose bamara kuvuma ku Mana imbaraga, bakabasha kwerekana urukundo hagati yabo kuko bafite isoko bavomaho,
bakagwerekana hagati yabo, noneho barangiza rugasakara mu bana babo, rukanarenga imbibi z'umuryango, ahagurukana sakara mu baturanyi, mu nshuti, mu bavandimwe, mu bantu bose, kuko bafite aho bavuma. Turi mu isi irimo ibibazo, turi mu isi irimo ibintu byinshi bisitaza, kandi kiruta byose turi mu isi Satani arimo gusenya imiryango myinshi. Niyo mpamvu kugira ngo tubashe kubana neza iwacu hatubere ijuru ritoya, tugomba kugira Imana nyambiri ikatubaye umuyobozi w'ingo zacu, kuko niyo yonyine ishobora kudushoboza no kuduha imbaraga zo kunesha umwanzi. Ibyo rero nitubasha kuvoma ku Mana itanga impano zitandukanye, izabasha no kutwongerera icyizere. Buri wese yigirira icyizere maze azabasha no kukigirira mugenzi we. Niyo mpamvu buri muryango wose ukwiye kwiragiza Imana amanywa n'ijoro, ikabana namwe, kandi nta kinanira kikenewe n'uruhare rwawe. Hari ushobora kuvuga ati giye byararangiye, n'ubundi kizere ntacyo gifite, ibintu bigeze wandabaga cyangwa bibaye bibi. Oya, nta gihe kijya gitakara, igihe cyose cyatakaye ngo navuga nti kigaruka mu Kinyarwanda, ariko ku Mana nta gihe navuga cyatakaye kibaho. Ni ukuvuga ngo igihe cyose ubonye ko ufite ikibazo, ukibuka ko hari Umuremyi, ukibuka ko hari ushobora byose kandi hari ugushoboza byose, nta gihe itajya itwumva. Niyo mpamvu rero umuryango wose ukeneye kwiragiza Imana amanywa n'ijoro, kugira ngo ubashe kugira cya cyizere, ubashe kugira urukundo, ubashe kubaka ku Mana, maze mu rugo, mu muryango, hababere ijuru ritoya. Ikiganiro cyacu gihagarariye aha, naho ubutaha wari kumwe na Gata Ruhangara. Mbese umwana yasaba icyarya, uri umubyeyi ukamuhibuye. Oya, mbese ko tuzi gutanga ibyiza, mbese Imana yo yatwima iki? Nyamara Imana irabireba, izindi mpamvu ituma bibaho. Hari umunsi tuzaruhuka, aya marira akiwagirana. Uwiteka Mwami, ni wowe wavuze ko atari byiza ku muntu aba wenyine, maze umuremera umufasha umukwiye. None ndagusabye ngo wubakire ingo zose, kuko utabikoze twe twaba turushywa n'ubusa. Buri umwe ugize umuryango umwongerera icyizere, umwongerera urukundo, bityo namara kukigirira abashe no kukigirira uwo babana, bityo gisakare no mu bandi, maze imibanire y'abagize umuryango irushaho kuzamo umunezero. Dukomereze gufataniriza hamwe kugushima no kukwitegura. Byambaje mu izina ryiza rya Yesu. Amen. Tekereza neza, ugire ubuzima. Ese bireba ndaye? Nawe birakureba. Umva rero. Tega amatwi. Byiteho. Nawe birakureba. Twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4.